mwiriweho neza abadukurikiye kuri Precision TV. Uyu munsi rero nkuko twabibasezeranije rwose tugiye kuganira ku kiganiro cyiza cyane aho Precision TV igenda ikora ubushakashatsi twise Research for Better. Uyu munsi rero turaza kuganira kuri foundation twise Nufashwa Yafasha. Ni foundation y'umusore bakunda kwita Bujya Kera. Uwo musore niwe tugiye kuganiraho n'ibikorwa bye rwose agiye arimo akora dushishikariza na diaspora nyarwanda iri ahangaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gushyigikira, cyane ko rwose twaje gusanga bose babyishimiye. Muri iki kiganiro rero ni kumwe na mugenzi wanjye Bahati. Bahati wiriwe? Amakuru ni byiza cyane rero nk'uko ubushakashatsi twakoze twegereye abagenzi bacu muri diaspora bavuga cyane kuri iyi foundation Nufashwa Yafasha. Nk'uko urabizi ko ubusanzwe twagiye tuganira yuko tuzajya twegera abanyarwanda tukareba ibikorwa bakora, tukareba ko ese niki abanyamerika bakora hano twebwe tutakora. Noneho muri programu yacu ya Precision TV dufite gahunda yitwa Research for Better, aho tugera tureba gahunda z'abantu bakora ibikorwa by'indashyikirwa. Tuza kubona dokumenteri yadushenguye. Muri bakarabina n'abana batatu, umwe ava mu mwanda heza arakoye zabyembye ku munwa sinzi ibintu byazagaho ajya kugasanga gakunda karakoye n'ubundi kurya kwacu tujya tuvanye hanze. Umwe iyo tubonye amafaranga turagura, ubundi abandi bakagenda badufasha gutya. Twumva turayikunze cyane, aho umusore witwa Jean Paul Bujya Kera akora ibikorwa byo kwitanga ibikorwa byiza cyane. Usanga bagura bakora ibintu bya fundraising, programme aza kuyita Nufashwa Yafasha. Cyane rwose iryo zina n'utazi ikinyarwanda cyangwa se n'uzi ikinyarwanda gike yabyumva, kuko burya n'ubwo ufashwa ariko hari ikintu udakeneye ushobora gufashisha undi adafite. Icyo kintu twaje kugitekereza dusanga umuntu ntabwo ashobora kubura ikintu yafasha. Umwenda, umupira ushobora kuwuhaga, inkweto ushobora kuyihaga, ukumva ko wayiha n'undi. Twajya tureba ibikorwa by'abana bababaye, tubona aho abana banarwara ku buryo n'abana batabasha kujya mu ishuri. Barahari cyane, kuko muri iyo dokumentaire itwereka neza ko hari abana bishwe n'amavunja, hari abana b'abanyarwanda rwose bari mu bice bimwe na bimwe abantu baba barirengagije, ariko agerageza uburyo bushoboka akabasura, akabafashisha muri dukeya abona. Ari nabyo dushishikariza abanyarwanda bari hanze, diaspora iri hanze rwose, tugashyigikira uyu musore, tugashyigikira uyu muryango, kuko ibintu birahari rega burya. Ibintu birahari igihugu cyacu. Icyangombwa ni umutima, kuko iyo ufite umutima burya nta kintu ushobora kubura. So buriya rero ndumva ikintu tugiye kuganiraho cyane, ubushize uzi ko navuganye nawe tumubaza ibikorwa, kubera ko ni umusore yize Butare, ibikorwa bye abitangira ari mu wa kabiri Université y'i Butare, aza kugera n'aho asohoka abarangije Université arabikora ari hasi. Aho yararangije ishuri, ubu ngubu akora ku Isango Star n'umunyamakuru. Jean Paul mwiriwe, ni Precision TV ikorera hano muri Amerika. Nagira ngo tubwire rero ibikorwa burimo murakora, twasanze ari iby'intangarugero, aho bamwe mu bakurikira televiziyo yacu bagiye batubaza ibibazo kuri uyu muryango wanyu. Turagira ngo rero tubwire amavara amavuko y'uyu muryango, utubwire intego mufite, utubwire byiza twagiye tubibona maze gukora, ariko muri bantu ki ko hari abantu bakeneye kubafasha bari hano muri Amerika bakoze ibikorwa byanyu, kandi natwe tukaba twiteguye kubegera kugira ngo dukusanye iyo nkunga ibashe kubageraho.
gahunda rero twemeye kwigira yacu muri gahunda zose dukora aho tuzatwegera abanyarwanda baba hanze nabo mu gihugu twibwire rero utubwire ibyo mukora na nibyo muteganya murakoze murakoze amazina yanjye nitwa Bujyakera Jean Paul bakunze kwita Gutaman nkaba nkora umwuga w'itangazamakuru kuri radio imwe hano mu Rwanda yitwa Isango Star nkaba narashinze umuryango udaharanira inyungu nufashwa yafasha foundation nkaba kandi nkubereye umuyobozi uyu muryango nufashwa yafasha foundation impamvu nawise gutya ubundi mu buzima iyo umuntu asubije amaso inyuma gato ku buzima bwa buri wese yagiye anyuramo ntabura kubona ko yaba yarigeze afashwa nubagifashwa ariko akenshi tukirengagiza ko natwe hari icyo twafasha ndi muntu akeneyeho ubufasha gufasha rero sibyo bifite gusa kuko uwo ari we wese yafasha nufashwa afasha ni umuryango ugamije gukusanya inkunga kuzicunga neza no kuzikoresha neza mu bikorwa by'ubugira neza byubaka igihugu mu rwego rwo gushyiraho ikigega cyo gufasha abana batishoboye n'imiryango yabo aba barimo impfubyi abana babayeho nabi bafite ubumuga n'abandi nufashwa yafasha rero ibakorera ubuvugizi ikabaha uburere bwiza bufite ireme kandi buhamye mu rwego rwo kubategurira ejo hazaza ndetse no kubafasha mu bikorwa bitandukanye uyu muryango wagezeho mu myaka ibiri umaze aba narutangiye niga muri université icyo gihe nigaga mu mwaka wa kabiri mu itangazamakuru mu cyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda uyu muryango ngutangira nifashishije inshuti n'abavandimwe aho twagendaga dukusanya ibikoresho imyambaro batacyambara imwe se bayarabasize nyina ari iki yarabaye mitoya tukayikusanya tukayikorera isuku tukayifashisha abatishoboye uyu muryango rero watangiriye mu karere ka Gatsibo aho ni mu ntara y'Iburasirazuba ubu ufite abagenerwa bikorwa bagera kuri 50 bari mu kigero kiri hagati y'imyaka 4 na 18 bakaba kandi babo mu miryango yabo umuryango wafashije kubatangiza ishuri abenshi bari baranarivuyemo basubiramo bitewe n'ikibazo cy'amikoro ubatera inkunga mu bikorwa mu kubabonera ibikoresho byose by'ishuri kwishyurira imiryango ubwisungane mu kwivuza kuboroza amatungo magufi mbere twaboroje inkwavu dukurikiza inkoko turateganya no kuboroza ihene mu rwego rwo kugira ngo nabo biteze imbere umuryango kandi ubagenera ibikoresho bigi isuku n'isukura n'ibindi kandi n'ibikorwa ubu bikaba bigikomeza uyu muryango rero uzakora no mu bindi bice by'igihugu uko amikoro agenda aboneka ufashwa yafasha kandi yatangije isomero ritanga inyigisho zitandukanye ku buntu harimo isomero rusange no kuvuga nyine library cyangwa se bibliotheque kwigisha binyuze muri sinema ahangaha tuzifashisha nyine sinema kugira ngo abana tubahuburere buboneye ko ejeje ubundi umwana ashobora kwarukira kureba amafilimi yandi yaba y'urukoza soni n'iki ariko twebwe hano twifashisha sinema mu buryo bwo kwigisha kubigisha inyigisho ziboneye indangagaciro ziboneye mu rwego rwo guharanira iterambere ryabo mu cyo twise sinema education cyangwa se cinédique iri shuri kandi irisomereza abarigizwe nanone kandi n'ishuri ry'incuke aho abana batishoboye byababasha kubona uburezi bw'abana bishuke ku buntu hari kandi kwigisha gusoma no kwandika ku babyifuza ufite no kwifashisha siporo wigisha kwigisha amahoro n'ubusabane binyuze muri siporo harimo n'agace ko kuboneza imirire dore ko umubare munini w'abana batishoboye bagaragara ikibazo cy'imirire aha niho tuzabona umwanya mu rwego rwo kuba kubigisha kuboneza imirire bakabona cyangwa se bakabona ubumenyi ku ndyo yuzuye harimo kandi n'inyigisho ku buzima bw'imyororokere ko ababyifuza bazajya babasha kubona inyigisho ku buzima bw'imyororokere n'inyigisho ku isuku n'isukura ntago wagera ku buzima bwiza dafite isuku udaharanira isuku aha rero hazaba umwanya mwiza wo kubona inyigisho ku isuku n'isukura mu cyifuzo cyanjye rero ntizimbye mu magambo ndasaba abantu bose ari kumva iki kiganiro gufasha no gukorera ubuvugizi abana batishoboye kudushyigikira mu bwitange gufasha ntibisaba cyangwa se ngo bivuge ko kugira byinshi ahubwo ni ukugira umutima wo gufasha no guhindura isi nziza bya bindi wowe wumva udagikeneye bya bindi wita nk'ibintu bitagifite akamaro kuri wowe undi aba ari byo abakeneye kugira ngo bimufashe mu mibereho ye muri gahunda
gahunda yo umuryango rero harimo guhuza buri mwana mu bagenerwa bikorwa n'umugiraneza ubyifuza kujya mufasha mwandikira mubaza ku buzima bumeze cyo kiri muri gahunda yacu dufite ku bindi bisobanuro rero ku muntu wifuza kumenya ku muryango nufashwa ya Fash Foundation ubufasha ibitekerezo inyunganizi mwaduhamagara kuri telefone zikurikira 00 250 78 268 2018 iyi kabiboneka no kuri WhatsApp na 00 250 275 975 772. Email kubifuza kutwandikira ni nufashwayafasha@gmail.com naho ushaka gusura urubuga rwacu ni wa@nufashwa.blogspot.com. Murakoze murakarama kuba mwaduhaye umwanya wanyu wo kudukurikira cyane tubibutse ko Jean Paul ubujya kera ari n'umunyamakuru ku Isango Star akaba ari umunyamakuru w'imikino aho akunzwe cyane rwose baramuzi ni benshi cyane ariko mu by'ukuri dukeneye ko mumushyigikira mukamushyigikira mu bikorwa bye rwose arimo agaragaza by'indashyikirwa kubera umutima wa kimuntu tujye turase ku ntego rero tujya kuri gahunda yacu ya diaspora hano muri Amerika uzi ko twari twakira ibyifuzo n'ibitekerezo benshi barashaka gufasha bakumva ese bafasha gute bakumva kubera hano muri Amerika hari gahunda nyinshi zigiye zihari gahunda zo gufasha abantu za voluntary aho abantu bafata imyenda inkweto buri kwezi abantu kishimira kujya gufasha abandi noneho tuza kugera twakira ibyo bitekerezo noneho bibuza n'umushinga wacu witwa Research for Bella tuza gusanga rero uyu muryango haraho ibikorwa byawe bigena bihurira n'ibikorwa biba muri Amerika hano byo gufasha bahati hano bagira umuco wo gufasha uzareba hano hagiye hatandukanye haba ku masoko haba hano hihuriro baba bafite akantu bita donation area aho ushobora gushyira icyo ari cyo cyose yaba amafaranga yaba umwenda ikaba nka butika ariko y'ibintu bikagira aho bashobora gukora icyo bita isoko ryabi tuvuge nk'isoko wenda tuvuge nk'iririba hano bita Goodwill biriya riri soko ni ry'igiciro gitoya baba barashyize igiciro gito kubera iki ni ya myenda baba barafashishije abantu na wa muntu ufite amafaranga make abona umwambaro hari n'ibyo salvation army usubize se cyane rwose ya hepfo hari rwose aho ushobora kugenda ukagura na computer ku mafaranga make za mudasobwa babikoze kubera iki kubera ba bantu badafite amafaranga yo kuba yagura ikintu gishyashya so none se barabigura uko bigenda ibiciro ni bikeya cyane ibiciro ushobora gushanga cy'amadorari ijana cy'amadorari icumi ni ukuvuga ngo haba harimo gufasha kuko kampani cyangwa se agence ishobora kuba ifite icyo gikorwa muri yo ifite cya gikorwa cyo kwakira zamfashanyo noneho ikazishyira hamwe ikazipanga neza ayo mafaranga ntabwo abarayo gufasha abarayo nko guhemba wa muntu wagize ubwitange mu kubyorganiza cyangwa kubitunganya kugira ngo umuntu uzasura aho hantu asange koko amafaranga tukora amashipping nko kohereza ibintu amafaranga ariko ubundi ba nyiri ubwite abanyagihugu babitangira ubuntu kandi bafite umutima mwiza bumva bishimye ni byiza cyane kuko turashishikariza buri wese kwiyumvamo uwo mutima wo gufasha gukunda gufasha ukumva ko umuntu yagira amahoro kubera wowe abivuye kuri wowe mu bikorwa rero twavuganye n'uyu musore batangiye nk'uko bakora iyo fundraising ya buri kwezi aho bagenda bakutse udufaranga n'ubu nta muterankunga barabona ni ibintu biva mu bantu nicyo kintu twanakuza cyane nk'uyu mushinga wacu ni ibintu biva mu banyarwanda bimwe ni ukuvuga ngo urakora poroje utegereza amafaranga y'abazungu no ni ibintu biva mu banyarwanda buri kwezi aho baterateranya ufite 500 1500 bakagera bakagura bakegera ya miryango abana amasabune inkweto twagiye dukora ibikorwa bitandukanye twatangiye dukusanya imyenda
inshuti zanjye nabo dukorana abo twigana mbakangurira nyine icyo gikorwa cyiza cyo gufasha usanga barabyumva kuko hani na benshi hano mu mujyi wa Kigali ho yenda ni nkaho twibanze cyane kuko ari naho binyoroheye kuhagera wasangaga cyangwa se usanga bafite imyambaro batacyambara imwe bavuga ngo ntikigezweho bamwe yenda itakibakwira ugasanga ni twagiye dukora ibikorwa bitandukanye kwatangiye dukusanya imyenda inshuti zanjye nabo dukorana abo twigana mbakangurira nyine icyo gikorwa cyiza cyo gufasha usanga barabyumva kuko hani na benshi hano mu mujyi wa Kigali ho yenda ni nkaho twibanze cyane kuko ari naho binyoroheye kuhagera wasangaga cyangwa se usanga bafite imyambaro batacyambara imwe bavuga ngo ntikigezweho bamwe yenda itakibakwira ugasanga ni ikintu cyiza umuntu yakora iyo myenda igakusanywa ibikoresho bigakusanywa ugasanga byibura hari harabo bifasha kandi bigirira akamaro ubwo twahereye ku myambaro tukagenda dukora fundraising gahoro gahoro ufite ijana ufite 500 ufite 1000 wenda tuvuge inshuti yanjye ngura agacupa habwiye naho kugira ngo wende umuntu ajye atakaza amafaranga menshi mu bintu nk'ibi ngibi se ntabwo umuntu yakwigomwa ku gacupa kamwe cyangwa se iyo fanta imwe ukaba wabasha gufasha umuntu utishoboye barabyumvishe rero bamwe muri bo bagenda bamfasha tukagenda tubagurira amasabune tubagurira utwambaro ukabona ko ari ikintu cyiza kandi ko gufasha atari ibintu bisaba ko umuntu afite byinshi twari mu karere ka Gatsibo aho wasangaga hari umubare munini w'abana tagize amahirwe yo gutangira ishuri ugasanga umwana ageje imyaka 13 14 ataratangira ishuri kandi wamubaza wamuganiriza waganiriza ababyeyi be ugasanga bakubwira ko ikintu cyabuze ariyo uniforme itagejeje byibura no ku 10,000 ugasanga nayo makayi duze niyo makayi itarengeje 2,000 ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane nta kwitagira ishyireho n'uburezi bw'ibanze butagira ikiguzi ariko usanga nanone hari ababyeyi badafite amikoro yo kuba abana babona ibyo bikoresho by'ishuri ubwo nibwo twashyizeho programme ya education tuvuga tuti rero ntabwo umwana yajya ava ku ishuri gutyo ndetse mu rwego rwo kugira ngo n'umuryango hazamukire twashyizeho gahunda yo guha buri mwana urukwavu iyo gahunda hari aho yagenze neza kuri ubu ngubu bafite nk'inkwavu 9-10 bamwe baguze n'ihene ubona ko ari ikintu cyatanze umusaruro ariko none ku rundi ruhande haza kuba ikibazo cy'uburyo inkwavu zaje kurwara nabwo iyo gahunda isa nkaho tugizemo imbogamizi gutyo ikindi nyuma twaje kureba tubona ko mu kuboroza amatungo tutakwibanda ku nkwavu gusa dushyiraho gahunda y'inkoko yo wabonye isa naho itanga umusaruro uburyo ubona bamwe na bamwe barya amagi ugasanga baruruye ugasanga umwana ubafite inkoko 6-6 ubona ko nayakaye bamwe bagerageza kuyibona nubwo abarwa n'indi mibereho mu bikoresho by'isuku twagiye tubagenera harimo kubagenera iyo myambaro ndetse kubaha impano y'ibiryamirwa harimo amamatera ndetse n'amashuka kubera ko aho bararaga wabonaga nyine atari ahantu hagenewe no guharanira isuku gusa imbogamizi twagize nuko bitewe n'ubushobozi bukeya abana bose batabashije gukwirwa n'izo matera ariko turizera ko mu bihe bizaza tuzagira icyo dukora gifatika si nicyo kandi dufite n'umushinga kuboroza amatungo magufi y'ihene kuko buriya nayo twamaze kubona ko ariyo ashobora gutanga umusaruro cyane kurusha andi matungo twizera ko urugamba dufite rwo kubakura mu bukene tuzarugeraho mu yindi gahunda rero twabashije kuba twashyiraho twarabitutiye aba bana n'ubundi cyangwa se n'ababyeyi babo buriya kugira ngo umuntu arandure ubukene cyangwa se umuntu haranira imibereho myiza yabo nuko habaho inyigisho yihariye twe noneho tugashyiraho gahunda yihariye y'isomero aho ubu ngubu dukusanya ibitabo ndetse bikaba byagirira n'akamaro nk'aba n'abantu bahaturiye iyo gahunda nayo yafasha mu rwego rwo gukangura abantu kugira umuco wo gusoma ibitabo nabyo twabonye ko byaduhenda za ufite ibitabo atagisoma yaba iby'abana yaba iby'abakuru byose arabiduha tukabitunganya ku buryo uwo ari we wese wakwifuza gusoma yazi ubwo rero muri iyo nzu niho hazajya hatangirwa inyigisho zijyanye n'isuku imibereho myiza ya imbogamizi zo ntago zabura imbogamizi cya mbere dufite umubare munini w'abana bakeneye ubufasha twatangiye ari abana 14 ubu ngubu tugeze ku bana 50 kandi nanone ntago tuzaguma mu karere ka Gatsibo gusa tuzajya no mu tundi turere twicyo twumva rero
nukuri kuba nk'abadukurikiye icyo twabasaba no kugira umutima w'ubugwaneza, umutima wo gufasha, tukareba uburyo kitwafasha abana nabo bakaba babasha kugira ubuzima bwiza. Natwe tukavuga tuti hari icyo twamariye igihugu, hari icyo twafashije igihugu, kuko mu bo dufasha nabo ejeje ubundi nibo bazafasha abandi. Usange nyine ni ikintu cyiza, nk'uko intero yacu ivuga ngo nufashwa yafasha, nufashije azafasha, gutyo. Kuko twebwe ntabwo tuzambaho ku isi nk'imisozi, tuzageraho nyine nitwe tutakiri ku isi, ariko byibura abantu bagize abana bacu ndetse nabo bafashwa bagize uwo mutima wo kumva ko hari icyo bafashijwe, cyaba ari ikintu cyiza kandi ntekereza ko cyagira akamaro. Muri gahunda dufite rero, dufite imishinga myinshi itandukanye, yaba gukomeza nk'iyo twatangiye hamwe n'indi mishya, twifuza ko byibura tubonye abagira neza badufasha, byaba ari ikintu cyiza cyane. Murakoze. Amakayi y'ishuri noneho nabonye batanga n'inkoko batanga ingurube, ugasanga abana barishimye, harimo gutanga ubuhamya, ugasanga ati njye rwose nari meze ntya, ariko aho foundation ufashwa yafasha, aho yangejeje, ugasanga arabyishimiye rwose. Wabonye ko hari n'umubyeyi wabyishimiye, avuga ko udukwavu bamuhaye twarorotse, amafaranga y'ishuri ageze agushaka ko avuka umwana ajya ku ishuri. Aha, tubibutse ko muri uyu mushinga cyangwa se muri uyu muryango foundation, muri foundation nufashwa yafasha, afitemo ibikorwa yapanze, ibikorwa birimo bikorwa n'ibikorwa arimo ateganya gukora. Hari library baretse gufungura ejo bundi itangira, noneho kuko afitemo programme yo kwigisha abana gusoma no kwa abana gahunda yo gusoma. Nabonye harimo nuko hari gahunda y'isomero ihari bazigisha n'abantu batagize amahirwe yo kwiga n'abakuru, kuko ababyeyi babo ni babasha kujya mu ishuri kugira ngo gusoma no kwandika bakaba eduke n'abana babo bizaborohera. Iyo gahunda yaratangiye, ni nziza cyane. Muri iryo somero tubibutse ko hazaba harimo no kwigisha siporo, ukabikora nk'ibintu by'umwuga, ku buryo ushishikariza umwana impano yaba afite iyo ari yo akayigaragaza hakiri kare. Ese uribuka ngo ni mu kahe karere aho bazayitangiriza? Ni Murenge wa Ngarama, mu Karere ka Gatsibo. Niho urebye cyane cyane ibikorwa bishingiye, niho yatangiriye, ariko afite na gahunda yo kwagura. Twavuganye ambwira ko bari muri gahunda yo kuba bakwagura umushinga, kubera amikoro barimo kugenda bawagura. Ni ukuvuga ngo hari indi gahunda nayo batangiye yitwa gahunda ya sinema yo gukora kwigisha abana sinema. Burya urabona niho mesaje zitangwa, abana bakura by'urukoza soni, akaba ari zirimo mesaje, zirimo ibintu byo gukunda igihugu. Iryo gahunda nazo barimo kugenda bigisha abana, kuko barimo gufokasinga ku bana cyane. Ni ukuvuga ngo uburyo bwa sinema buzorohera buri wese gukurikirana gahunda z'umuryango. Bizaba ari byiza cyane, abantu ubu ngubu bakunda kureba. Nahangaha babonye ko muri Amerika hari ibintu bisigaye byarutse bya Disney. Aho Disney abana bayijyamo, abana batamenye kandi birabibi, ugasanga abana bose niyo show bareba. Oya, uretse n'ibyo, umwana wese niyo mpamvu bakoze ari amafilime y'abana. Burya amafilime y'abana niyo yigisha, yigiramo ibintu byinshi cyane, haba gusoma, haba iki, ugasanga umwana yize cyane, anavumbuye, agahita anavumbura n'ibintu atari kuvumbura. Abana usanga hano hari amashow menshi mu mateleviziyo muri Amerika, umunara y'abana. Twibutse ko abadukurikiye hano ni kuri Precision TV, njye nitwa Desire, njye nitwa The Has, mu kiganiro Rwandans Abroad, aho turimo kugenda mu mushinga wacu twatangiye witwa Research for Better, tureba n'iki kintu twumva twakora kiba hano kitaba mu gihugu. Kandi dukoze ubushakashatsi dusanga uyu muryango witwa Nufashwa Yafasha Foundation bo bari barabitangiye, twumva nka diaspora iyi gahunda twayigira iyacu. Iyi diaspora cyangwa se abantu batuye hano muri Amerika ndetse n'ahandi hatandukanye i Burayi, ndumva iki kintu ari ikintu cyo gushyigikirwa, kubera yuko rwose ni umutima mwiza. Umutima wo gufasha, umutima mwiza, nta muntu wanga gufashwa, kandi burya nta utagira ikintu ashobora guhereza undi.
Ya ubwo nabaze mbona hari abantu bari kudusaba kuba twashyiraho komite y'agateganyo ishinzwe mobilisation committee yo kwigira abanyarwanda mu ma state yose niburayi ndumva hari uko twayivuganye numva barabikunze sinzi niba ubona abazahirwa abantu muri East Africa bari muri West bari barabitangiye bino bintu bakagira bo bakabifata ariko bakajya kubicuruza bya bintu abanyaburayi bajugunye ibiki bakabishipinga ugasanga bajya kubikoramo business ahubwo noneho ibi bintu twebwe iyo myenda ni iki ibyo bintu utwaye mu kuntu ni ibintu byinshi cyane ushobora gutanga hano hari abantu baba bafite imyenda imyambaro hari abantu baba bafite ibikoresho by'ikoranabuhanga byinshi bafite kompiyuta atagikeneye gukoresha hari uwafashisha amafaranga hari icyo ari cyo cyose waba ufite ugagira umutima wo kugitanga ubungubu batajyanye abana mirongo itanu bariyongereye cyane kubera ko babona ibikorwa byiza bagenda bakora noneho hari gahunda ihari ya twarayivuganye gahunda ya sponsorship y'abana ku buryo nibura buri muntu yakwemeza akishingira umwana niyo ajya mugendera amadolari icumi mu kwezi n'andi ukishingira umwana ariko ukamenya ko ari bubone ikintu ufashije umwana ufashije igihugu ufashije n'umuryango muri rusange ahubwo tushaka gukora tombora kuko abana bari kuri nimero abana bari kuma nimero ntabwo twamenya ngo turahera kuri runaka hazamo na santima turaza gukora akatombora rero nimero ndi bufate ubwo umwana nanjye ndihera ugahura tugomba kwigira iyacu natwe ubwacu tukayihera icyo ni igikorwa cyiza cyane ubwo ni ubuhanga nawe nahita ntubwo ruhande so ku buryo umwana ku bushobozi ufite nta utagira icyo afite urigomwa ukagira akantu umwana akamenya ngo noneho tukabakorera n'ubuvugizi cyane ko buriya hari n'udafasha kubera ko nta kintu azi nta hantu azi afite yaca kugira ngo afashe icyo kintu rwose turagira ngo abafite izo mpungenge mushobora kudukurikirana rwose mushobora kudukurikirana haba kuri Facebook page yacu ushobora gucaho mu gikari rwose ukavuga uti nakurikiranye iki kiganiro ariko njyewe imyirondoro yanjye ni iyi mushobora kugira mutya mukampamagara rwose nanjye mfite uwo mutima bene abo bantu rero ntimugire ikibazo rwose Facebook page yacu irakora ushobora kutwohereza ubutumwa ushobora kuduhamagara tukakubwira uburyo turimo dukora kugira ngo uyu muryango no kuri YouTube dufite ibiganiro kuri Precision TV aho twegera abanyarwanda n'undi wese ushobora kubona ko afite ibikorwa byafasha umuryango muri rusange n'abanyarwanda muri rusange kugira ngo igihugu nitwe tugomba kugiteza imbere na cyane ko Perezida wa Repubulika ajya avuga ati tujye twiha agaciro kugira ngo agaciro nitwe agaciro biri mu bikorwa n'ubumuntu bya bikorwa dukora so icyo kintu abanyafurika tubaca buri kintu cy'urukundo sinzi urukundo ni ruke cyane ariko niba ari ubuzima sinzi niba ari ibyo wenda abantu baba baranyuzemo ariko hari ikintu twakagombye kwirengagiza cyane cyane tugashishikariza abana aba bana turimo dufasha nibo hazaza kuko wagiye ubona nk'ibihugu byo muri Aziya ujya ubibona hano muri Amerika baragenda kohereza Abashinwa Abanyakoreya bakaza bakiga hano ubumenyi bwa bumenyi wabutwara iwabo cyane ko mperutse kureba ikiganiro Perezida Barack Obama yagiranye na kampani bita e-commerce icuruza ibintu kuri interineti bita Alibaba yari yabateguye rwose ariko babaza ibibazo by'uburyo barimo bakora kuko bafite umushinga nawo gufasha ariko mu kurengera ibidukikije burya abantu bashobora gukora ikoranabuhanga ariko rikangiza wa muntu ku buryo nta n'icyo ashobora kugeraho icyo kintu ni cyiza cyane niyo mpamvu gushyigikira umuntu ufite igitekerezo nk'iki biba ari ibintu byiza cyane rwose aho ubona ufite ibitekerezo by'indashyikirwa ntushyigikirwe wenda na leta cyangwa ntushyigikirwe we na bagenzi bawe akenshi usanga bidindiza bwa bwenge n'amajyambere tubibutse yuko rero iyi ni Precision TV mukomeje gukurikirana
turi kumwe na Bahati mu kiganiro ngeni Desire. Mushobora kudukurikirana kuri YouTube channel yacu wandikamo Precision TV, ushobora no kujya no kuri Facebook page yacu. Yeah, Precision TV ukadukurikirana rwose. Yeah, uyu musore rero ikindi twaje gusanga after blog website imeze nka blog aho hari ari informations zose n'amafoto y'abana. Ubwo ni ukuvuga ngo turaza rwose kubahereza imyirondoro irambuye cyane, ariko biraza guca mu gikari hariya kuri Facebook page yacu, aho ushobora kutwibwira tukaguhereza mu buryo burambuye uko ushobora gufasha uyu mushinga. Cyane ko kino kiganiro abatabasha kukibona uyu munsi live bagikurikira kuri YouTube niho bagikurikira ibiganiro byose duhita tubishyiraho ku buryo babikurikira, ku buryo abatabasha kutubona bashobora kuba bakontakta uyu musore. Ndumva kuri iyo ugiye kuri iyo website ukandikaho n'ufashwa yafasha yayita abona kontakti, ku buryo na kontakti zaze uraza kuzitanga. Afite na nimero ze, nimero ye nshobora kuyibaha rwose, ni nimero ari mu Rwanda, ni 0728 62 681 8 cyangwa se ukaba wakongera ukaba wanamuhamagara kuri 0724 54 95 77 2. Aha ngaho ushobora kumubona kuri WhatsApp, ushobora kumubona kuri Facebook, ushobora kumubona hariho hose. Noneho ushobora kumufasha wamucaho ku buryo buri direct cyangwa se ugaca no kuri Precision TV, dushobora rwose kugufasha mu buryo ushobora kwegeranya inkunga ushaka gutanga. Ya nacyane ko yambiye ko wenda mu majwi ko yatuvugana ambwira ko bagiye bafite inzitizi nyinshi aho birimo kubagora kwegera izi, kuko bari muri gahunda yo gukora expand y'umushinga muri gahunda nasionali, aho iyi gahunda abanyarwanda bagira iyabo bagira umuntu gahunda ya n'ufashwa ibyawe byaba ari byiza cyane, kimwe cyiza cyane gahunda ya n'ufashwa yafasha kwifuza ko yaba gahunda ya buri wese nasionali, aho umuntu yumva ko nawe simpamya ko twese burya nta muntu utarakuze atarafashijwe. Oya, nawe hari uwe umuntu utarafashijwe n'umuntu wo hanze yafashijwe n'umubyeyi we cyangwa se umuntu wo muri famiye cyangwa se umuntu wo mu muryango cyangwa se umuntu wo ku ruhande. Bigaragara ko uyu musore Jean Paul biragaragara yuko hari inzira yanyuzemo arabikonesa yumva ko nawe yakora kugira ikintu yakora, so ari mu rugamba kujya kubyumvisha kandi cyiza yabihereye mu bana kwa bana ni wowe ejo hazaza. Noneho biragaragara yuko ni urugamba arimo ni nka muvuma arimo yo kugira kumvisha abanyarwanda gahunda yo gutanga diaspora. Yo ndumva mutagira ikibazo rwose, ntabwo ushobora si diaspora gusa, ariko ndakeka diaspora mutahura ikintu mutanga, kuko gutanga ntabwo ari ukuvuga ngo utange amafaranga menshi cyane, icyo ari cyo cyose waba ufite utagikeneye ushobora kugikusanya ugafata nako kavarizi rwose ukagashyiramo ibintu utagikoresha tukabyohereza. Kandi tugenda dushimira inzego zimwe zirimo kugenda zidufasha kwegera abanyarwanda kugira ngo tujye tuganira nabo ku buryo ino mushinga ndumva nabwo byazatworohera kuba twabumenyekanisha ahantu hose gahunda ya n'ufashwa yafasha ikaba iya buri wese nk'uko biteganijwe. Tubibutse yuko rero iyi ni Precision TV, twari turi mu kiganiro Rwandans Abroad, aho twaganiraga ku musore Jean Paul Bugekera, aho ari umukuru akaba yaranashinze umuryango n'ufashwa yafasha, akaba ari n'umunyamakuru w'imikino cyangwa se wa siporo ku Isango Star. Ni entertainment na rayon siporo gusa, ni entertainment, ni imyidagaduro, harimo culture, ibintu byose
bigaragara ko yigira abanyarwanda cyane nabonye nakunzwe cyane nabonye nakunzwe cyane ba musore so byiza cyane urumva afite umutima mwiza yaboneka mugerageze mufashe kuko nabonye bari za Michigani nabonye mwitanga cyane nabonye muri za Indiana ari San Francisco aho barade herutse kuba Houston hariya abanyarwanda muri za Maine abanyarwanda muri za ama state yose ariko ni umunyarwanda nabonye muri za bita za Wisconsin ibi kureba abantu benshi bagiye bafite ubushake bwo gufasha rwose ariko rwose aho mwaca harahari ni urugamba turimo n'undi wese wakumva afite igitekerezo kijyanye na kiri kind cyo gufasha ukumva ko hari ikintu ugomba kwigomwa ukagira wa mwana gahunda turimo kureba ko twategura ino gahunda y'aba bana ku buryo buri muntu uri munyarwanda uri muri mahanga yakumva yakwisibamiye umwana umwe niyo njya mugenera amadolari 10 icyo kintu cyawe cyiza cyane si na ngombwa utayafite ariko uzi umuntu uyafite muri aba banyamahanga ushobora no kumwegera umwana akajya ku ishuri can you imagine ubaye proud yuko umwana yize kubera wowe byiza cyane yize kubera ko ejo niwe musore twanavuganye mu biganza twaragiranye yanambwiye ko hari n'abana batakoze ibizamini bimwe bya CZM bya Giseta batabikoze kubera bamwagiye mu bushobozi n'ibindi bagira bahagara n'ibintu bibabaje cyane kugeza ubu ngubu kumva ko umwana nubwo leta ntabwo itagira ingamba zayo leta y'u Rwanda ntabwo itagira kugira ngo irebe ko izamura imibereho myiza y'abanyarwanda ariko ikeneye inkunga y'abantu abantu nimuhaguruke dufashe dufatikanye turebe ko hari icyo dukeneye uruhare rwacu njyewe wowe n'undi munyarwanda uwo ari we wese mu gusoza ikiganiro rero turashimira buri wese wadukurikiranye iyi ni Precision TV aho ushobora no kudukurikirana kuri Facebook page yacu wandikamo Precision TV ushobora no kudukurikirana hehe hano bahari kuri YouTube harimo Precision TV harimo ibiganiro byinshi cyane tugenda dukora umunsi ku wundi byongera abanyarwanda cyane rwose bamwadukurikiranye ariko rwose tujye inyuma y'uyu muryango tujye inyuma ya Jean Paul tugire umutima turamushimira cyane ntabwo twasoza cyane Jean Paul ntabwo twasoza neza cyane njyewe byamuze ku mutima kuri Desire nabonye dokumentari ndabibutsa yuko ahubwo dokumentari bajya kuri Precision TV nayo bakayibona twamaze kwishyiraho zatumye duhitamo uyu muryango kuba twawe umusanzu wacu nkatere nka Precision TV kubera harimo ibintu kugenda narigiye no kurira ndeza nabizigira ama emosiyo kuko nabonye ukabona umwana ivunja zaramwishe ukabona aho umubyeyi yitangira ubuhamya avuga ko abana ishuri ryari ryageze nta bundi bushobozi kandi ushobora kwimagina Jean Paul rwose aho uri Precision TV ndetse n'abanyarwanda muri rusange turagushimye cyane ku gikorwa cyiza wakoze rwose atukuri inyuma kandi turakwizeza yuko natwe tugiye gufata umwana tubagabane turabyiheraho noneho iyi komite nayo iriho iragenda yegera abanyarwanda ku buryo biba nk'inshingano dushimire cyane rero buri wese wadukurikiranye dushimire kandi Jean Paul n'abandi baduhaye ibitekerezo mbere y'uko ikiganiro gitangira rwose turabishimiye cyane twashimiye n'abanyarwanda barimo kubyikurikira badukurikira mu mpande zose za Amerika mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda bose turabashimiye cyane njye na Desire njyewe na The House murakoze cyane nakagaruka kuri Precision TV murakoze cyane.